abarwayi bo mu mutwe yarimo kugenda areba ababa borohewe ataguhana n'umwe w'umugabo wari wicaye imbere y'aho bacururiza imigati muri ibyo bitaro. Umurwayi yabonye umuganga arahaguruka amusuzanya ikinyabupfura cyinshi, barakomeza baraganira umurwayi aza kwayura. Muganga aza kugira ngo wenda arashonje maze ati "Babwire iki?" Akamusubiza ati "Njye nta kintu ushaka, keretse wa muriya mukobwa urimo gucuruza imigati yariye." Muganga aramubaza ati "Ukamukoresha iki?" Ati "Nkamukuramo iriya shati n'iriya pantaro yambaye." Hanyuma wayimukuramo, umuzaza ati "Nkamukuramo n'ikariso yambaye." Muganga ategereza ati "Ndabona rwose yakize." Barakomeza bati "Hanyuma se umukuyemo ikariso wabigenza ute?" Ati "Muri iriya kariso ye nakoramo irasitike."